ntago nabimusobanuriye kuko mama akimara kubimenya niwe wabimubwiye ariko yaranyikubitiye kuko nabwiye kubyakira byaramuraniye iki gihe nibwo yahise mbwira ati no ati genda asanga umutipa yiguteye mvira ha ibintu byinshi ungimbe remane sumba byose genda umunyanegenye murihe sikonde umwimukire agufite nagera he impamvu zatumye uva mu rugo nizihe ubwo ufata decision kwawe none se naguma mu rugo ngo bigende bite ufite umuryango areberera buri ngo nyinshi zifite ukuntu zobatse ni ibintu byinshi nagiye kwava ari byo ndeba mwese mbashimire cyane mu mudukurikiye ku Manuro TV babwire ngo ese mukomeze kugira ibihe byiza byuzuyemo ibyiza byose mwifuza ni Alain Passé Kwizera mugiye kubana uyu munsi kandi muzakomeza kubana kamera ngiye kubana na Eric kugira ngo byose bize kugenda neza wowe aho dukurikiye uri ni inshuro ya mbere ugiye kudukurikira wibuke ukore subscribe kuri channel yacu kandi byose bikomeze kugenda neza kandi nkubwire ngo ibyiza biri imbere mukomeze mubane natwe kuri kamera turi kumwe umwana w'umukobwa ku myaka umurebye aracyari mutoya ariko afite byinshi cyane ashaka gusangira uyu munsi na mateka n'ubuhamya bw'ubuzima n'urugendo rutoroshye cyane yanyuzemo ibyo ari byo byose hari icyo ugiye kumvamo kandi ari cyo biri buze kugufasha bitewe naho yavuye naho uyu munsi ari hari byinshi cyane tushobora kumufasha kugira ngo nawe yiyumve ko mu isi atari wenyine reka tubanze dufate kano kandi tumwakire abanza abibwire kugira ngo tuze kuganira tuziranye uraho neza yego hari abantu bagiye kudukurikira bajye kubona bwa mbere cyangwa se basanzwe bakuzi ni byiza cyane ko tubanza tukibwirana maze byose bikagenda neza byiza amazina undi ni Jeanette Mutesi uzwi ku izina rya Tracy ni amazina yawe Jeanette Mutesi amakuru y'iminsi neza tugize amahirwe kubana nawe uyu munsi rero ngire ngo wumve ko wabikaze abantu badukurikiye bose bajye gufata akanya kugira ngo bagusangize ibitekerezo ariko bamaze kumva mu by'ukuri uko byose biteye wihangane nubwo bimwe biba bikomeye n'amateka nibyo unyuramo n'uyu munsi ukirimo bitakoroheye ariko byose biraza kugera neza bitewe nuko abantu bakumvije by'umwihariko Mutesi rero turi muri Kigali uyu munsi niho uri kuba ariko kugira ngo tumenye Mutesi wavutse ryari wavukiye he nyirizina navutse 98 98 navukiye Nyagatare yego abantu Nyagatare tubasuhuze yego wavukiye Nyagatare he hagana he Nyagatare hariya ku bitaro bya Nyagatare mu mujyi ukina wavukiye nyirizina abantu benshi baravuka harimo bavuka bagasanga ntabyeyi bafite yaravuka asanga afite ababyeyi haravuka bagasanga ababyeyi babo bari bari kwasanga ntibari kumwe wowe mu by'ukuri wisanze mu Yesu kimara kumenya ubwenge we nasanze ababyeyi bose nunda bafite yego nubu bariho yego byari bimeze gute icyo gihe mu muryango nta kibazo muri famiye imibereho yari iyihe ese ubuzima bwa minsi yose bwari ubuzima buteye gute nasanze nta kibazo wacu dufite amata yabonaga imitozo byose urumva byari bihagaze neza nyirizina yenda hari ukuntu umuntu agenda akura mu mikurire yanyu ese mwarasengaga mu rugo ese mwari abantu bibera mu nka gusa mwari abantu ubuzima wari wowe bwa buri munsi bwa rubuhe wasanze mu rugo icyo gihe yego izo nka zari zihari ariko baranasengaga da baranasengaga da iyo da kukiyongeyeho barasengaga yego ntabwo byari cyane ariko barasengaga menye ubwenge barasengaga wakuriye mu buzima wowe icyo gihe nakuriye mu buzima bwo gusenga ko ndabyibuka iki gihe ngiye nakunze kubana na anti cyane kandi anti urumva yari umuyobozi ku rusengero yari apostle nimbaza kuki utabyibuka se kandi byibuka ariko icyo nibuka cyo ni icyo ndi n'umuririmbyi ukomeye cyane yego wararirimbaga na icyo gihe nanjye naririmbye muri Sunday school karirimbo yibuka kagufashaga cyane n'akaka ntabwo mwibuka
ndirimba gufashaga muri wowe cyumweri kwa rukundo abantu bari bamenesa ndasuka bati ndirimba bajyaga mu twaririmbaga ranjimishaga cyane ikarege cyo gihe rero urabona kiragiye twe twaririmbaga mu bintu by'ikigare ari ugutera beat ujya imbere usimbuka ngo indirimbo karige bavuga kurusengero bayikwaza ukayibagirwa bitewe nuko byarangiriye aho ngaho by'umweri gukura muri ubwo buzima bwo mu rusengero ageze igihe urajya kwiga urumva wari uri mu muryango umeze neza urize byose byagiye bigenda biza ibindi bihinduka ubuzima bwe bwakuze mu buhe buryo mbese muri make imibereho yawe yari iyihe yenda kugira ngo tuze no kugira ku kibazo cyawe nyirizina uyu munsi kugira ngo ariko tubanze twumve icyo gihe mu buto bwawe uko byari bimeze neza icyo gihe nari meze neza nta kibazo ufite nta kintu wifuzaga oya nta kintu washaka ngo ukibure bivuze ngo wakuze muri bwa buzima abantu bose bifuza kuba babamo ubundi cyambere ni ukunyurwa sinavuga wenda ngo bari bafite ibya mirenge ariko mu byo bari bafite byose narabibonaga mu gihe nyacyo niba ari icyo nshoboye kubona nshakaga kubona wenda nkakivuga cyaboneka it's okay sitanaboneka kandi nkabona ko ntacyo yanyimye kuko ntanahamije yagukinze wenda ibyo nibyo cyane kugira ngo abantu baze babashe kumenya nyirizina ariko hari byinshi cyane bigiye gutuma twicara ahangaha kugira ngo tuganire tunashimira abantu babaduye kino kibanza kugira ngo tukicaremo tuganire n'abantu badukurikiye namwe mubashe gusobanukirwa izingiro rya byose kugira ngo turusheho kubaka sosiyete nyarwanda iri muri bwa buzima bwiza cyane bakomeye ku mubiri ndetse no mu mutima kuko ngire ngo umutima utameze neza si ibintu byose bimeze neza agahinda niko kabi kica nahandi ngo nikica kagira mubi niko bajya bavuga yego mutesi rero izingiro ry'ibibazo byawe nibyo tugiye kwinjiramo ubundi ubuzima bwawe bwaje kuhinduka butangira kuba bigute uza kuva mu rugo gute uza kwisanga muri yasi utakuriyemo bimeze gute njya nyuma maze kubyara yego maze kubyara Nu cyane umunani imyaka ufite 22 yego byaje kugenda gute rero kugira ngo nazi narinigaga wigaga high school ngeze mu troncome nibwo natwese muri troncome mu kangahe gatatu yego ordinary level ntabwo byari byoroshye ni umuntu mukuru se ni umuntu mwari musanganwe ni umunyeshuri mwiganaga oya musanzwe ni umuntu usanzwe ari inshuti bisanzwe mwari musanzwe muziranye yari inshuti yari n'umuturanyi nyine nk'ukuntu waba ufite nk'abantu ukagira nk'umusista usimva ari nk'umu best wawe tu mukaganira mutera kumva ntabwo ntamugira feelings mbese nyine ntumve wabitekereza muri wowe so ubwo rero numva byabayeho parakisida mu buhe buryo urashobora kwibaza parakisida kugeza ubwo umuntu ashobora kugeraho ajya gutwita urumva ni ibintu biba byavuye ahantu kure cyane bikaza kuvamo ikintu gikomeye nyirizina yenda kugira ngo use nk'uwo tugira n'inama ni kuganira n'ubuhamya ariko harimo no kugira inama n'abantu baba badukurikiye cyane cyane abana b'abakobwa bakunze kugwa muri ibyo bishuko ugasanga nibo bagiye kugorwa na bwa buzima nyuma abandi bigaramiye byatangiye gute kugira ngo yenda ugire aho ujya kumureba ugire aho ujya kwizenda gutyo njyane ntabwo yanshutse pe mwarabyumvikanye sinzi icyo gihe nyine urabona nk'umuntu w'umuturanyi nawe ukundaga kureba filime ukundaga kureba filime udusobanuye tuzabikora ukundaga kureba filime then icyo gihe ndabyuka yajyaga azana nyine ifurashi yashyizeho amafilime tukagurana twe dufite filime nshya wenda nawe ntayafite tukazireba gutyo nyine ibyo bintu bibaho gusa ariyo ko amabango runaka ngo afite filime ngo ugenda gutize filime nyine byari ibintu bisanzwe numva nta birenze numvaga ari ibintu bisanzwe numvaga nta kintu nta kibazo kubera yuko se yari inshuti bisanzwe ariko utatekereza ko ibyo bintu bishobora kuba byabaho kose n'umukobwa bakundanaga nari munsi yari afite n'umufiyanse numvaga ari umwana nyine inshuti uri aho nta birenze gusa icyo genda byuka nagiye kuzana ifurashi yari yanamweye ariko ngiye nsanga hari filime ari kurimo kureba nsanga hari filime arimo kureba then ndicara ndayireba nyine wera arimo ninywera nakujya kijya ntabwo namwange n'inzoga hari umwana wo mu itorero nsanga arimo kureba filime
Then nyine ndayireba nanjye. Namugiye se wantije ya flashing nanjye nkajya kureba film. Ati nari. Noneho bibaye icyo gihe mumara yuri umuntu ufuha byatari. Yego. Eh afunga umutwe. Naho ko byo nyine yagusanganaga n'umutipe muhagaze. Ikize karisha. Arya gakashi. Ah ndavuga. Mama. Nimvuga akabyumva. Cyakanyumva ko nagize ndimo ndasakuriza hariya. Arankubita. Ziraza kunyica. Kizo kunyica n'inkoni. Kandi natinyaga inkoni kubi. Noneho namugini kandi na eme baramufunga. Ndituriza nyine tu. Kane nceceke. Ariko mitana natavu vuba niruka. Ariko nawe yarabibonaga kuhera ko byari ubwa mbere. Yaranabibonaga ko nanabitinye. Ndeka ndiruka ndataha na flash ndayireka. Ndagenda ngiye mbibwira sita yari mukuru. Yego. Ako kanya? Sinaragi nyine kwira ubwoba. None mama twarebana. Nahita mbona arimo kureba nk'ibintu ndimo gutekereza. Mbese nkahita mbona directe yabonye ibyo nakoze. Gawo kanyica nyine mpita mbibwira sista. Yego. Bayimuganiriza sista arambwiye ihangane. Ngati wiceceka kuko nawe bose bari bazi mama. Nta n'umuturanyi wabaga w'umutipe yakata mu rugo. Ambwiye se kugiye. Ku bana be yarakubita. Kurya ngo mugere. Nuko ubwo rero ubwo urumve maze kuba sista we nta kintu agufashije yenda kujya kwa muganga se cyangwa se kugurira imiti. Urumva we nyine we ntabwo ari yakabikozeho. Ariko yari umuntu w'umuntu mukuru aganira n'abantu akabyumva n'abandi ba sista akavuga se nyine unahugana n'abatipe kumva umutipe akubwira agiye nakoze iki n'iki nakoze iki n'iki muri make ukumva nawe yaganiriye hehe nabo. Yego. Gusa nambwiye ati hangane ntaribi. Sinzi iyo uvuga ngo bakora ngo bakurangiriza mu ngo gatwita ibyo simbizi. Kareka sinari mbizi. Nta makuru ari ufiteho. Ugeze mu wa gatatu. Orevo. Ni ukuri. Sikuko sinigeze mbiha umwanya. Twarabyize. Ariko sinigeze mbiha umwanya ngo nicare ngo mbitekerezeho ngo mvuge ngo ko bwemere gukora sex mu gihe kiniki. Iyi ni ikinyagwe. Sinigeze mbiha umwanya. Ntabwo nabyitayeho pe. Nta mwanya rero arabihaye kandi ariwe bireba. Cyane. Nuko rero gusisura bimubwiye byaje gukorohera gukurikira byakurikiyeho. Oya, ntabwo byanyoroheye kuko ndabyibuka igihe nari negeje ako cyanzu cyo. Nuko nari negeje kujya muri period. Mbona amatariki ararenze. Sinigeze ntekereza ngo nanatwite ari kare. Kumvaga ibyo byose wenda nyine ngo nawe atabikoze ngo birangire. Yego. Yego. Nyine. Bona igihe kiragiye. Mbona ndirengeje n'umunsi tutanya kungese ku muntu utajya muri period bite. Nambwira ntabwo mbizi. Nyine tangira kugira ubwoba we. We niwe watangiye kugira ubwoba. We nta nubwo aruzi ibyo ari byo tena. Nakajya mbwira cyangwa se warasamye nereka reka. Icyo gitekerezo gisubizaho gikuye ntabwo byabaho. Yego. Icyo gihe aza kubibwira mama. Mama aza kumbaza ibiki. Udaheruka kujya muri period. Okay, kom nagiye muri ryari. Kutansabye cotics. Nakoresheje za sister. Toya. Rifanga mbeshya ndamuhakanira. Mubwira buryo kinyine nabikoze nagiyemo. Nkanye horera tu arituriza. Bimara igihe. Apatanya kubona gatuko. Gasike na te wa mwana ariko mbona inzo batari shyashyane reka reka ndarengana. Kwishuri warukijya kwishuri. Nayigaga. Ariko giye mpita mbyiyumvamo ko nari nangiye kumva nzinukwa numva. Hari ibintu byinshi utagishaka. Mpita mbitekereza mbikubitanya musore wanjye. Ntabwo yambwiye ngo hoya. Just yahise afata inzara arigendera. Kubera ukuntu yari azi mama. Yumvaga ibyo byose gereza iri bumubone. Iri bumubone. Yego. Yego. Nyine arigendera tu. Kuva icyo gihe nongera kumubona. Ntabwo nongeye kumubona ku kigihe ba mama baranamushakishije cyane ngo banamufunge. Baramubura. Yego. Birarangira. Wowe gusigara mu rugo muri icyo kibazo urumva kwanza mu rugo hari ukuntu baba barabyakiriye kumva ko umwana wabo barinze bikomeye cyane. Eh mama we byaranamubabaje birenze ndabyibuka ari kintu nge nibuka kikambabaza. Mama yamaze iminsi itatu arya atananywa. Kubera kurandwa kwakira. Kwiyakira byonyine. Bakimara kumushakisha bakamubura n'abantu bose bakeneye kumva ishusho mu byase bigenda gute mu muryango nyine byakazi kuko dadi we ntanubwo abyiyumvishaga mbese iwabo niba abantu bafite ikintu cyo kumva ngo umukobwa niba yabyaye ubu ntakiri umukobwa
Nawe ni bizako bayo. Bamushiramo. Bafite kandi kuno bamufata. Papa ari muntu kibusanzwe. Si gihe ari pastor. Papa ari pastor. Even today? Yeah. Ni pastor. Kumva umwana w'umushumba. Turabizi icyubahira abashumba bafite. Nibyo babigisha mu itorero babwira abantu ibyo bagomba kwirinda. Basanga byabaye ku mwana we. Kubimusobanura byagutwaye izihe mbaraga. Ese kugira ngo babyumve byagenze gute? Ntabwo nabimusobanuriye. Kuko mama akimara kubimenya niwe wabimubwiye. Ariko yaranyikubitiye. Kuko nabwiye kubyakira byaramunaniye iki gihe nibwo yahise mbwira ati no ati genda asanga umutipa yiguteye mvira aha ibintu byinshi. Umva ntabwo byari byoroshye. Yego. Gusa mama we nk'umubyara areba abona se ndagenda ngiye. Nyina arambwira no. Umwana yagenda none kubera ko iki gihe byateye imvururu rega kubera ko iki gihe na dada yari afite abana yabyaye hanze kandi babaga mu rugo dada ati wape atagomba kugenda mama aramubwira ati noneho reka nkwerekere kuva ushaka ko umwana wanjye agenda ubwo nanjye umwana uzi ko atari wanjye ntabyaye muri uru rugo mu buri ari mama urumva bizanye kutumvikana hagati yabo dada ari gushaka we ngende musange wantinda none urumva na mama nawe ntagashaka ko ngenda none se kandi kuko nari kugenda nkajye waba sinari impazi nari kujya he none mama yabitekereza nk'ukuntu namuganiriye akumva none no kujya ku ryo wonde buzima tu mama arabyanga yego nero dada ashaka kuvuga yewe wakobwa babo bashyigikiye umva bwo no kuvuga ngo amafuti yura yashyigikiye ibintu byinshi mama aramubwira he none niba usanye ibyo ngibyo bana ariko bashobora kuba banakurikiza se nawe warabyaye kandi wabyaye ufite umugore aba bana bose wababyaye hanze kandi wababyaye nawe ufite umugore wikirengagiza so ndimo ndabarera ariko se uko nanjye nababyaye mfite abanjye nabyaye hano nakabaye nkubwira igumana abana bawe hanze nanjye ndera abanjye so kuki uri gushaka kwirukana umwana ibintu nk'ibyo nyine ntabwo bumvikanye ibyo byundi byibuka nanone byibikanambabaza buriya nkunda mama ndamukunda cyane kuko gacya ashoboye agerageza kundwanira hata nukuri papa kubyumva byaramunaniye ko ndabyuka icyo gihe yari yaranze ko nsubira no ku ishuri mama yambwira ko nsubiye gushaka byanga ngo nasubira y'umwana uzamurere kandi uzashaka kandi ujya kumurerera ibintu byinshi ubwo nyine ubwo byahise bizamura urwango hagati yawe na papa bizamura imvururu nako no buhari igihe wende bwihabayeho nka kesi y'umwana gurya nyine ubona afite ukuntu batumvikanyemo bikambabaza n'umuvuga ubu nzafate umwana wanjye mwijyane ako mama ni umubyeyi gacya ashoboye arakufasha tugaruke rero nyirizina ubwo urumva icyo gihe inda arimaze kugira ameza angahe bakimara kubimenya mama yamenye inda ari amezi atandatu arindwi nibwo babimenye kuko narayihishaga ewana haziri ku mukanda ari panaro kugira ngo atabimenye na sister nyina akajya bimubwira ko ikendagiye bigize bivugwa n'umwana w'umuturanyi twiganaga kandi abyumvaga muri karitsiye bivuga ku ishuri inkuru yari amamaye mwamaze kumenya rero ndiyicarira bita wicara mu rugo ndiyicara orevo biba birangiriye aho ngaho nakoze ikizamini cya leta ntwite gute subwo naragiye ndiyicara kajya nigira mu rugo nyina abana barigaga nkafata amakayi yabo nkakomeza nkiga jyewe yego se gihe ndabyuka najyaga nsoma tugiye gukora icya leta hajya mama yanegiraga moto kuko yabonaga ntari bwicare ngo birangire nta wundi muntu nifite wo kumfasha dadi ntago ibyo bimukozaga yego nshyiraho umumotari ndabyibuka nkajya ngenda anjyana mu gitondo ku ishuri nkagenda nkakora saa sita nyine urabyumva kuko twakoraga ku gitondo na nimugoroba then na nimugoroba umumotari akaza akanyura ndabyuka nari naradodesheje urunifomu runini usibye abanyeshuri nyine twiganaga bari babizi kandi bakabona narabyibushye naratukuye ndahishiye byatari n'abana ntibaba bazi n'ibyo ari byo bajya no kubyibuha bisanzwe ya ariko bamwe nyine urumva bamwe ntabwo bari babizi kereka abandi babibwiwe bari bananze bavugaga he Tresa aratwite ukora ikizamini muri ubwo buryo byarakoroheye kugira ngo wende ubashe kuba gutsinda ukuntu umuntu akora ikizamini mu buzima muri kondisiyo zigoye we ku ruhande rwa byarakoroheye kubikora mu buryo
numvaga nta nyine nta birenze kuko hari benshi natsinze kuko nabisha narabishakaga kuko urabishakaga cyane rwose icyo giye mu rugo no muri Siriya ari kiri ya ntambara itari koroheye ariko naribe byararangiye yenda by'ukuri umuntu wese afite amatsiko waje kugera igihe urumva ari mu mezi waje kugera igihe urabyara ibyo byaje kugenda gute no nabyaye tumaze gukora examen ko ndabyibuka examen twashoje kuri 18 z'ukwa 11 yego mbyara kuri 2 z'ukwa 12 ako cyari byishimo kuri kubona umwana yego ariko ari ibibazo byinshi mu mutwe ari ibindi bibazo kwera yuko ntabashaka kuba nahereza umwana wanjye cyo numva nshaka cyangwa se bicyashaka ariko gake gashobotse mama yaramfashije mu buryo bwerashoboye kuko niba afite yarakivuga ati no sinshaka ntago yabyumvaga rwose kandi n'izi saha nukabona atarebeye no kareka wanyuraga ha akanyura nta nubwo twavuganaga neza ntabwo twavuganaga neza pe na n'uyu munsi aya uyu munsi nyine aramvugisha arahamagara akansuhuza umwana kuba afite ageze mu gihe kingana gute afite imyaka 5 imyaka 5 iruzuye urumva still hari uburyo runaka muri iyo myaka 5 ubuzima waragiye ucamo kubera ku mwana n'uyu munsi kubera impamvu yenda utari mu rugo nibyo nsa nkaho yenda tuza kugarukaho kugira ngo tuze kumva mu by'ukuri se wowe imibereho ni iyihe ese ukeneye iki ese n'umuntu akugira inama akugira inama herehe bitewe n'ibyo ufite uyu munsi kimara kubyara wakomeje kuba mu rugo cyangwa nibwo still waje kuva mu rugo no nabayeho mu rugo yego nabayeho mu rugo kuko ndabyibuka nasabugije mama gusubira kwiga ariko yarabyumvaga kubera nabishakaga kuko ninjye mfurayi kuko hari byinshi yantiganyagamo kandi byose yaniganyagamo imvuga ashaka ko nabigeraho narize yego ariko nyine yabikuza kuri dada tereka reka ntabwo ugiye nakigisha umugore ntibibaho ariko avuga nakavuga ya bikambabaza ariko nakundi mu mutima wawe icyo gihe intambara ririmo ntabwo ari yoroshye kumva ko umubyeyi watakwishimiye n'umwana n'abavandimwe mu rugo bose mwari mu banye gute usibye abavandimwe nta kibazo nta kibazo bakwitagaho barakubaga hafi ya nabirenze kuko bose ni njye mukuru si byo sister nyine ndi wari uri mu rugo wari mu rugo niba ari mukuru ubwo niba wundi mwavuganaga kuri kuri papa so urumva niwe wari uruhare ariko nawe ntabwo yakundaga kuhaba hari uburyo runaka umuntu anyura mu bintu ariko akagira ibikomere cyane bimusigira ariko bikaba ari nabyo bizanaheraho yiyubaka wowe ibintu bikomeye cyane igihe wagiye ucamo icyo gihe wari uri mu rugo aho wari uri hagiye hatandukanye mu rugo wose mutari bukoroheye ibintu byagukomereye cyane ni ibihe yenda ku buryo ushobora no kubwira n'umuntu ati ibi bintu nabinyuzemo byarankomerekeje cyane ariko hari icyo byampinduyeho ku mibereho yanjye cyane uvuga usubiye mu bihe byahise then ibyo nibikomere bitandukanye wagiye unyuramo ariko wenda uyu munsi bigutera kuba wafata imyanzuro igiye itandukanye cyangwa se ukaba wanahera ubwira abantu ati ibi bintu n'ibi bimeze gutya njyewe nibutse ibintu byinshi nyine byaciyeho ariko nabyo
uraza kunyihanganira. Oya nta kibazo. Doch ni ibyo bikomere bitandukanye uyu munsi wagiye unyuramo bigutera uyu munsi ko hari ibyemezo ufata cyangwa se waheraho ukansuringa abandi bantu cyumweru kaba n'abakobwa kugira ngo nabyo nyigisho bayisigarane gusa abandi batanga bavuga ngo warashutse gese nashutswe ubwiye ngo mwirinde okay wabyirinda kwera ko nabyo si byiza ariko nanone umbwira ko ubuzima arimo agomba kubwihanganira yumva atari mu buzima bwiza bimugoye akihangana biba bizahinduka kuko wenda ubu ntabwo bigikaze nka mbere cyane kuko mbereho urumva bigakara wonsa mbese n'ahantu wagiye ngo ujyane n'umwana ariko birarangira ndizera ko agiye bizarangira neza kandi nkahereza umwana wanjye icyo yifuza nizo nzozi zawe cyane rero hari uburyo runaka kugira ngo ufate icyemezo cyo kuva mu rugo uvuga ati mvuye mu rugo ndagiye ndahavuye niho wabihisemo wasanze ariho ubuzima bukwerekeje mu by'ukuri bimeze bite aho ngaho nabihisemo bitewe n'ibyo nabonaga okay no kuvuga ngo wenda uko mama yarashoboye yaranyigishije ibintu 17 zase mu ishuri ko nabwo nsubire bitoroshye papa tabishaka mwiga nyine ku bintu nk'ibyo nga nange nawe bitameze neza gusa nageza ndavuga no kambi hagarike nigisha umwana wanje washobora kumeza kwiga oreva warirangije ukomeza nandi mashuri hejuru shuje 2019 soje high school muri kondisiyo zitakoroheye impamvu zatumye uva mu rugo nizihe ubwo ufata decision kwawe none se naguma mu rugo ngo bigende bite mfite umuryango areberera buri ngo nyinshi zifite ukuntu zubatse ibintu byinshi nagiye kwava ari byo ndego ku myaka 22 ati ndahavuye ndagiye ubwo sinzira yende watangiye ishobora kuzahugwisha mu bindi bishuko nk'ibyo wari warahuye nabyo mbere sinkubaze ubyaye uri wowe uri bwishyurira umwana uri bumuha umwenda wo kwambara wowe ubwiye ku giti cyawe ni gute wamwicara imbere nta n'ikintu ukora ntabwo byoroshye nisi turavuga reka ngende njye kuyiyayiya nk'abandi uvuye mu rugo kujya gutangira ubuzima bwawe wenyine kuri iyo myaka mike cyane ntabwo byoroshye duhe iyo shusho rero sasa wavuye ryari kugira ngo wari ufite aho hantu ugiye wari ufite umuntu se runaka kukubwira ati ngwino tujyane byari bimeze bite ibyo bibaho nk'uko abandi bantu kumva barakubwira si reka nk'uko abana benshi baba barabyaye nawe azi ubuzima akakubwira no uhica urubone rw'umwana umumarira iki se ngwino ushakishe ikintu ukora nibura n'urwo rukweto rubona urumuhe nicyo yashaka cyose ubasha gukora kubona kimwe gusa ingombwa nose ndamwicara ahandi mama ndi bumusabe ikintu umwana musabe ndamusabe ntabwo byakunda ntabwo byakunda kandi yenda no kugira wabona ikintu wakora nabyo biba bigoranye cyane ntabwo biba byoroshye Kigali ugiye kwimaramo igihe kingana gute se si umwaka ugiye gushira imibereho yawe muri Kigali rero ni iyihe ese uyu munsi inzozi zawe ziri kugenda zigerwaho cyangwa n'ubundi sitiri buracyari umusozi muremure ukiri guterera ntabwo birakunda ntabwo birakunda biracyari kure ariko mba numva bizacamo hari icyizere ufite mba numva ufite icyo cyizere umwana se kuri uyu munsi muri kumwe cyangwa yasigaye mu rugo ni umwana abana na mama ariko urumva ngiye umumenya ni umumenya hano ngomba kwicara nkamenya ngo umwana akeneye inkweto akeneye imyenda mbese nawe rero aramamagara mutesi ndashaka iki n'iki we ntiyitaye kumenya uri bumuhereze ubuzima muri Kigali burahenze yenda usibye nawe n'abandi bose burabagoye benshi cyane bagiye batandukanye
wowe ukora iki kugira ngo ubashe kubaho ndetse no kubeshaho umwana wawe sanabwira ko nkora iki muri bibonetse byose kuko muri gimbo numva nta nakazi kananira ya numva nta kananira bivuze ngo kuri bibonetse byose numva ngo ikintu cyose kizana amafaranga uragikora ariko bitewe n'inzira kinyuzemo guterera ubwo ngo abigiye ngo n'abasista ugasanga nk'umutipe ugomaga ati nakere ndamuha ufite hano mu bwano kama mfite ikibazo kinini cy'amafaranga nayo izo kumva ikintu wende ma gufokasingaho ngwino mu rugo ngwino ku rugo rwawe rurimo zahabo sinumwiye ngo ngwino mu rugo kandi mukandi kandi turi gukubitanira ku muhanda ejo twenye tukakubitanira kuki tutahura ngo yame ah tandira nkavuga noya uyu nawe ashaka kunstresse ejo azashyireho umusaraba we nkareka nituriza tu nyakibyo hari akazi runaka si uyu munsi ufite cyangwa imirimo runaka yose bati nkuri bibonetse byose na kupa no kuvoma no gufura no kongosha ntabwo uyu ngo nabo navuga ngo karahari ntabwo ariko ari kibitekereza mu ruhande rwawe ubone igihe kintu mba nshaka mana umuntu ushaka kubona amafaranga ntikorera nibyo bintu nkunda gute rero nakubwiye ngo mbashaka ndifu nibona imwe nka wishi yanjye sinzano bizaturuka harabura rero ngo utangire by'umwihariko ntabwo ndabona uburyo urumva uteganya hari icyo ujya gutekereza ikintu cyo kiranse cyakoreka nagikora urareka mbwire ntuzavuge ngo iki kintu nyikwetse cyakoreka n'amafaranga ufite ahubwo uzabitekereza uyafite ni umuntu wayafashe utangire upange gutere ko nkoze iki n'iki amafaranga cyabyaza umusaruro gutya na gutya surapanga nta n'amafaranga urabona ariko gusa mba numva nzayabona nyine sinzano bizaturuka ariko mba numva gusa nzayabona kandi mba numva numva ngiye nzikoresha nk'aka business kanjye kari ko kose business ya personal ugakora by'umwihariko ubuze muri Kigali se imibereho yawe ishingiye ku cyuyu munsi numva ngo akazi ko katabonetse bigenda gute ese nk'imwana gusabye ibintu ikintu ntukibone birakorohera byabindi nakubwiye norera ibaza kigusabye muri kumwe at least yuri kure ariko none uyu muri kumwe acakugaruka hati wamayiki yakata wamayiki ariko yatakurira by the way wenda araguhamagara yumva kandi nabwo burajya kugusaba ikintu yumva kimugeze kure ariko yakubona kubaza ibyo ashaka nabuze umwana wanjye gukomeza nsaba ikintu ntafite kanjye kure basi nibura gake nzajya mbona papa w'umwana muherukana ryari sinshaka no kumenya kubera iki none mumbazeho rwose sinzi nuko ahagaze sinzi n'igitateyemo ntabyo nzi ntabwo arasubiza amaso inyuma sinshaka no kumutekereza ahubwo nibikomere ariko ubugomba no kujya uyu munsi se ntabwo umwana abikubaza ntabwo ajya mumbaza nawe ariko igihe kizagera uzamusubiza nabyifuza ko amumbaza ariko aramuzi aramuzi yaramubonye aramuzi nawe ubwo aricara ariko se bwo kumenya umwana wawe ntacyo umumare bimaze iki yarongera agaruka nyuma yo kubona kuri ubu ngubu barubatse pole ndetse rero njye ntacyo bintu ntawe gushaka ntacyo bigutwaye icyo ushaka ni uko amenya inshingano ze z'uko yabyaye rero mutesi sinshaka wenda ko tuza gukora byinshi cyane kugira ngo wenda bigusubize inyuma ahubwo no kugira ngo n'umuntu umwe igitekerezo atangaze kumenya ahantu aguhera igitekerezo uyu munsi ibintu ushaka muri iyi minsi cyangwa se ukenera ukabibura bikagutera kubabara cyane cyangwa se bikagutera gusubira mu bihe byahise cya mbere cyo no kuba wicaye nta kintu ufite cyo gukora nta n'ubwo uzi ngo kizavayo mbese urashaka ko abantu kugira inama cyo ugomba gukora yego guhangana ni niba nukavuga ngo umuntu yakugira inama inama ziba zikenewe mu buzima bwa buri munsi ahantu henshi inama zirakenerwa
ntacyo. Gusiga ikimbabaza. Wenda navuga ngo nkeneye ikintu nago ndimo kukibona. Nkanjye mba numva ntaribe. Ari ku mwana wanjye. Iyo nzi ngo akeneye umwenda. Yego. Haga ni mu kubona. Unavuza ubwanjye bwahagaze. Ndanarwara rwose. Umva nagari sawa. Uyu munsi ugize ikibazo utakira ndee. Hagize nk'ikibazo sibyo kuvuga ngo mama namubwira yana sometime nawe muri Kigali ikintu cyose kisaba amafaranga. Turabizi ko amafaranga akenshi yo mu byaro akunze kugorana kuyabona. Kuko ugize ikibazo utakira ndee. Nawe nyibwira. Kuna mama afite ibye arimo kureba. So kumubwira ngo mama ngo mfite stress zinizi no kumu stress. Arahangayika nakere bunkorere. Yego. Enda ikibazo kubeshya abantu benshi bakunze gufata abana bakobwa babyariye mu rugo cyane cyane enda babyaye bakiri batoya bakafata ati bano bana ngo ni ndaya tura karakaraya karakarara wereva ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo bintu bivuga iki? Yesu uko kubeshya. Narabonye no umuntu uvuga ibintu namwobahuka. Kereka abaye ari se yabari inyuge iki? Umukobwa se. Umugabo se namuzi nizi yagiye kuraya ntaraye ku bagabo. Abo bagabo ni bagenzi be. Naho afite imvugo zitari nziza. Uwo ntago aba yiyubashye rwose. Yego. Abantu babwira iki bagitekereza gutyo? Imitekerereze si sawa. Nta nubwo ari sawa ntinubaka. Yego. Ubundi njye munkunda umuntu ufite imitekerereze yubaka. Umuntu ufite imitekerereze nk'iyo y'inyandagaza imana yanjye. Simba ashaka kumwumva. Kuko iyo mwumvishe mpita numva ndakaye jyewe. Kubera ko nta buraya mba afite. Nta nubwo mba mushaka. So kandi nkibaza ko nawe mutipe nyamara nubwo yabana nagutinda yiguteye atari uko yabije abishaka. Nawe yakuze nk'ibindi nk'abandi. Iyo ndigiyemo. Ariko si uko yenda ari umwuga yari yarafasha. Kubera ko n'umuntu ubivuga niba ari umugabo nawe agiye gushaka abandi. None se kuki adatekereza ngo niwe uyu mukobwa mwisi indaya. Ejo nangira umukobwa tujye tubona nzamuterenda nawe bajye bamwita karindaya. Ese kandi niba ari umugore ubivuga kuki adatekereza ko umwana w'umukobwa azabyara nawe bazamwita gutyo. Bazamwita gutyo. Aya ntago ari sawa. Ntago ari sawa ni ibikomeretsa abantu. Ni ibikomeretsa rwose kandi ntago ari sawa. Ntago ari sawa cyane. Yenda kugira ngo dukomeze iki kiganiro ko dusanga tugana no ku musozo wacyo by'umwihariko. Uyu munsi hari umuntu wumva ati ndashaka gufasha Mutesi kwiyubaka. Yahera kuri uruhare rwashigishwe cyane. Gute? Hari umuntu udukurikiye akavuga just shaka kumufasha kwiyubaka. Kwiyubaka haba mu buryo bw'imitekerereze. Kuri uyu munsi urumva hari icyo hari ihungabana ufite riturutse kubyahise arashaka kugufasha mu buryo runaka bwo kwiyubaka haba financially haba no ku bundi ruhande. Aherehe. Nakubwiye inama zirakenerwa mu buzima bwa buri munsi. Yes, okay. Harimo uruhande rero rwasenyutse cyane kuri wowe ukeneye kumenya. Nta kibazo. Byo kumbwira wenda ngo narahungabanye byaranurangiye. Wina benshi bankomeza nyina kambwira ihangane kandi koko nayo namubona kwinga inama zirakenerwa mu buzima bwa buri munsi. Kuko n'umuntu aramutse ashaka kungira inama z'ubuzima ngo namwe mamatwe. Ndamwumva. Ushaka no kuba yamfasha mu bundi buryo ndamwumva. Yego. Numva uburyo agiye kumfashamo. Yego. Ago rero giye nyavuga ngo wamfasha gutya no gutya oya. Buryo wazo umfasha mu bwose nagutega amatwi nka kumva. Ubu byanga byemera gusubira kuba mu rugo byo biragoranye. Ntago mu rugo nanjye kireka mfite nk'ikintu nikorera hafa. Ntago se ndasubira mu rugo ngo nicare imbere y'umwana. Ukeneye ikintu cyo gushaka ni school fees iwe nashaka wenda nkamenya ngo ikintu cyara gikeneye arakibonye nk'umwana ya. Nibyo ngibyo. Kandi nanjye ndakibonyerega. Uyu mugi rero kandi nanone kuri ubu nk'abana b'abakobwa cyangwa abahungu hari igihe kigera umubyeyi akaguha hari n'igihe kigera ukamuha cyane rero aho mama ageze nanjye namuha kuko niba hari byinshi yamfashije yaritambitse kubera jye ngomba kumushimira nkambwine mama warakoze nibura nkamenya ngo urabizi mwizi mufite nk'umurugo kamenya nk'umukobwa mara kubwiye urugo hari ikibazo iki n'iki iyo ufite uramwoherereza
rero niyo nkiyo mu rugwenda no ngo hari ikibazo nafite uburyo ndi umufashe ya nkomeretse bitewe nuko nta bushobozi cyangwa se ntacyo ufite guhindura kuri iki kibazo yego Karana. Rero hari umuntu ukurikiye yifuza kuvugana nawe ngira ngo bize no kumworohera murongo wa telefone hari utabaje gusoma ariko kugira ngo rero unavuge kugira ngo bize kurera umuntu ari wese ushaka ku oya gusangiza igitekerezo cyangwa yindi nyunganize mu buryo ashaka kubikoramo yego murongo wa telefone 078 05 yego 78 78 nanone 9 9 Ubitse n'amazina byose. Amazina ni Jeanette Mutesi cyangwa se Tracy. Yego. Okay, ni byiza cyane. Yenda mu buryo bwo kugira ngo tuzi se ni somo maze kwigira muri buno buzima. Ni kintu wabonye muri buno buzima. Kubye abantu benshi bakunze gufata ukundi ariko akaba ari nk'isomo abonye ry'ubuzima ukavuga ati iki kintu mu minsi maze muri experience y'ubuzima maze kugenda mbona iki kintu nicyo rikanye babwire by'umwihariko. Mwanya ni wawe. Mbwiye. Experience y'ubuzima maze guhura nayo ni yego yego mwananje ndego ubuzima turiga mu buzima bwa buri munsi munsi kintu wabonye aho bati iki kintu namwe kibigishe yewe narize ku bwanje nibyo nahuye nabyo sinzi ko nabasha no kubivuga so gusa nanone iyo ikintu cyakubabaje kigwa gufata umwanzuro hari imyanzuro nifatiye ku giti cyanjye nkavuga no ibi nibi ntago bikwiye ntago nyine wa muntu ukwiye kurangara kugendera mu kigare oya kuko mfite icyo nshaka yego ndowe yumunsi rero katugushimira by'umwihariko dushimira abantu banadukurikiye kandi nawe tukubwire ngo ukomere kandi ukomeze ibyo mbere byose bizagenda neza gahunda zanyu mbabwire ngo zibagendekere neza kandi uyu mwaka tukifuriza umwaka mwiza tujye kwinjiramo uzakubera umwaka w'ubutsinzi na mwese mudukurikiye mbabwire ngo ibiganiro by'Impanuro TV byo bihoraho kandi mwuke mu subscribing kuri channel Impanuro TV ndabine biganiro kandi mubisangiza abandi ibitekerezo birakenewe inama inyunganizi kuri kino kiganiro byose kandi